Mu mubiri uhawe nande? Urawukesha nde? Ni njye kipe njyenyine ifite abantu baba bicaye muri tribune bazi umupira, bafite n'amafaranga. Nk'abande, Waziri? Nk'abande? Paul Muvunyi aka Sheikh Mansour azi umupira. Urabipinze nisinzirire. Oya Waziri, kanguka. Urabipinze nsinzire. Uti Muvunyi ni Mansur, abandi ni bande? Banza unzanire Bwana Tadeyo. Florentino Perez. Nzanira nanone Gacinya Shasdeni, uyu nguyu mwita Laporta wa Barcelona. Noneho rero perezida mfite ubu ngubu ni Engineer Hersi, ariko ufite ibitekerezo bya Nasser El Khelaifi. Stade zo mu Rwanda ngo wazigize icyumba cyawe wiryamiramo. Njyewe icyo ndi kubwira aba Rayon ni ikintu kimwe: si ngombwa ngo wicwe n'agahinda. Ikipe ya Rayon Byamusinzire. Ikipe ya Rayon Sport irabikora. We wibura ibitotsi. Niba washwanye na chéri wawe, muzane ku kibuga, Rayon Sport irabikora. Niba mu rugo ufite igikoma kitarimo isukari, Rayon Sport ni isukari, Rayon Sport irabikora. Waziri, utangiye kuryama muri stade? Sinzongera no kureba match. Nzakanguka ku itariki 30 z'ukwezi kwa gatanu uje guterura igikombe. Ahubwo mwambabarira nkisinzirira. Abakeba nabo ngo komite zabo ziriteguye, Waziri. Nongere mbikubwire, abaperezida banjye iyo bateranye baba bameze nk'abateraniye i Lausanne, ni abanyamupira. Ntabwo njyewe uzanyumvamo ibintu byo kurenza abanyamahanga ngo mu kibuga, oya. Abanyamupira nibo mba nicaranye gusa, abanyamupira nibo mba mfite bonyine. Fall Ngagne uramuvugaho iki, rutayizamu? Njyewe iyo mfite Fall Ngagne ndasinzira. Tetere tetere. Ufite Fall Ngagne waryama ugasi. Si ngombwa ngo nzagaruke no kuri stade. Uzongera kumbona kuri stade ku itariki 30 z'ukwezi kwa gatanu. Kuri 7 z'ukwa kabiri ntabwo tuzakubona. 7 z'ukwa 12 ntabwo tuzakubona. Nabanje gukora iki? Nabanje gukora iki? Kureba match ya final ya Rayon Sport. Yararangiye kera. Waziri, ubu uraryamye uratuje, Rayon Sport iri kuguha amahoro cyane. Amahoro ndayafite kubera ko mfite Rayon Sport. Akureke wisinzire. Ubu mwandeka nkaryama. Wekerere rwose. Sinzira, Waziri. Itetere. Mwandeka nkaryama. Mumworose, mumworose, itetere mo. Ariko Waziri, Waziri uba utanze content. Waziri ariryamiye, ntabwo ashaka abantu bamuderanja. Faustin mworose yiryamiye. Twagiye, twagiye, uretse, uretse. Ariryamiye. Aha rero ariryamiye, bambwiye ko ari Waziri uryamye. Karenza hafotora wanjye. Uyu ninde? Uretse muza fotora. Ngagne si ngombwa ngo njyewe ndebe match. Iteka ryose igitego kiba gihari. Stade wazigize uburiri bwawe, Waziri. Stade ni icyumba kuri Rayon Sport, stade ni icyumba. Uyu mutuzo urawukesha nde? Fall Ngagne. Match nyamaze gutsinda ibitego bitatu. Uyu mukinnyi narabibabwiye akiza, ndababwira ngo uyu ni umwataka utagakwiye gukandagira ku butaka bw'u Rwanda. Abakeba bawe ngo komite bazidanangiye. Birasaba ko babaha penaliti 68 kugira ngo batware shampiyona. Penaliti zigomba kuba 68 ngo batware Komite shampiyona. yawe urayivuga iki, Waziri? Ninjye muntu ufite tribune yicayemo abantu b'abanyabwenge bafite n'amafaranga. Nk'abande? Muvunyi Sheikh Mansour, ugashyiraho inshuti yanjye magara Tadeyo, uwo nguwo ni Florentino Perez. Gacinya yitwa Laporta, hanyuma hakaza uyiyoboye ubu ngubu ni Engineer Hersi ufite ibitekerezo bya Nasser El Khelaifi. Umukeba muhuye ubu ni bingahe? Kaniryamire. Isinzirire. Robertinho, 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 wacu, abasaza bacu, abasaza bacu, mavanye. Thank you.